Ibihe byiza wowe ukomeje kudukurikira, wowe udahwema kudutega amatwi kandi uhora udukurikirana. Nshimira wowe wakanze subscribe ukanafungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubana natwe. Hamaze igihe kuva irushanwa ryatangira hacicikana amakuru avuga ukuntu Ububiligi burimo burashaka gutuma ibikorwa by'amagare biri kubera mu Rwanda bigenda nabi. Ububiligi burimo burashaka kubyivangamo ngo bube bwatuma irushanwa rigenda nabi. Ati ibi biri guterwa n'iki rero? Ibi biri guterwa n'umunyamakuru umwe w'Umubiligi wangiwe ko aza mu gihugu. Ese kwangirwa k'uno munyamakuru kuza mu gihugu byaba byaratewe n'iki? Byaturutse he? Ese bifitanye irihe sano no kuba Ububiligi bushaka kwangiza iri rushanwa riri kubera hano mu Rwanda? Ibyo byose nibyo tugiye kugarukaho, tukabiva imuzi n'imuzingo, tukababwira uko byifashe. Gusa mbere y'uko dutangira, ndagira ngo wowe utarakanda subscribe, banza ukande subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubana natwe ubona andi makuru ya nyayo. Amakuru rero amaze iminsi acicikana, aha ni amakuru y'umunyamakuru w'Umubiligi, umwe mu banyamakuru bakomeye hano ku isi, wangiwe kuza mu Rwanda kuba yafata ibikorwa bijyanye n'irushanwa rya UCI, shampiyona y'isi riri kubera mu Rwanda. Ati ikintu cyatumye uno munyamakuru yangirwa kuza mu Rwanda rero ni iki? Mu minsi yashize umunyamakuru yagaragayeho cyangwa yumvishweho ibintu bimwe mu bintu bitari byiza yavugaga ku Rwanda, anenga ubutegetsi buriho, mbese muri make wumva asa nkaho aburwanya. Ibi rero yabivugaga nta kintu ashingiyeho, yewe nta n'ibimenyetso, nta na fact, ahubwo ari ugupfa kuvuga gusa kugira ngo ahungabanye umutekano w'Abanyarwanda. Gusa ibyo ntabwo byamukundiye kuko Abanyarwanda turi umwe kandi turacyasenyera umugozi umwe. Ibi rero nyuma yo kubivuga, u Rwanda rwaramusubije rumubwira uko ibintu bimeze, ariko ntiyava ku izima. Muri bino bihe rero by'amagare yari agiye ari kubera mu Rwanda, uyu munyamakuru yari yakatishije indege imwerekeza hano mu Rwanda kuza gufata bimwe mu bikorwa nyine by'amagare, kuza kubikurikirana. Nuko mu gihe yari ageze ku kibuga cy'indege abwirwa amakuru y'uko atemerewe kwinjira mu Rwanda. Niko kunyuza ku mbuga nkoranyambaga ze avuga ngo UCI njyewe yari yanyemereye kuza gufata ibikorwa by'amagare, ariko natunguwe no kumva u Rwanda ruvuga ngo ntabwo runshaka mu gihugu cyarwo. Nibwo umuyobozi umwe hano mu bakomeye mu Rwanda yamusubije agira ati nta bisobanuro tukugomba, nta n'impamvu tugomba kuguha twakubwira yuko yatumye utemererwa kuza hano mu Rwanda. Ati ibyo twakoze n'ibituranga twe nk'igihugu, kurinda igihugu cyacu no gusigasira umutekano w'abagituye kugira ngo barusheho kugenda neza. Yongeyeho agira ati wowe ushobora kuba utazanywe hano n'ibikorwa byo gufata amagare, ahubwo uje no mu bindi bikorwa bya politiki bishobora gukurura inzangano mu baturage bacu, akaba ariyo mpamvu rero utemerewe kwinjira hano muri kino gihugu. Ibi rero ntabwo byagarukiyeho, kuko Ububiligi nabwo bwashatse kubyijandikamo ngo bube bwarwanya iri rushanwa ry'amagare riri kubera hano mu Rwanda ngo ribe ryagenda nabi. Gusa ntabwo babashije kubigeraho kuko igihugu cyacu kirarinzwe, gifite umutekano kandi kiragenzuwe neza cyane, cyateguye ibintu byacyo ku murongo. Bari mu irushanwa, irushanwa rikomeje kugenda neza, yewe nta n'ikibazo gihari, ibintu bikomeje kugenda neza. Ubwo rero twagira ngo tubabwire, tubamare impungenge bantu mufite ubwoba ko irushanwa rishobora kugenda nabi. Irushanwa ntabwo riri bugende nabi, riraza gukomeza kugenda neza nk'ibisanzwe. Ubwo rero mukomeze mugume hano, mugume ku murongo kugira ngo andi makuru araza gusohoka tuze kuyabagezaho gatanu kuri gatanu. Byabagezagaho iyi nkuru ndi MP Official, aho mwayakurikirana ni ku amashyi yose. Mwibutsa aho utarakanda subscribe, ukanda subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubana natwe mu zindi nkuru nziza kandi zikoranye ubuhanga. Turabakunda cyane cyane cyane.